Akoze mukamuso. What? Uragenda nuko butanarangiye. Ubukwe ufashe kindi cyakaroba. Ni ukwirwa ugira ukereza umuntu gusa. Kose ngukereje hehe ujureka wasoje kwitegura usanga ntasoje njyewe. Kereje. Ati indabyo zawe pe. Yakoze. Hanyuma se mukamuso. What? Ico kintu nikibashize mu maso. Akoze icyo nashize amaso nakiyobera ntagora agatimba. Oya, ujureka mukamuso. Ibyo bintu ujureka ibintu turi kwisha amaso uri kuja kwipfukana ibi. Ukara ujureka ubwo uri kubikura amaso. Umuntu atamenya ko ari weho. None se si umugeni tibamaze kumutwikira bakaza kumutwikururanya. Oh, oya mukamuso. Ujureka. Aho zikwi ibintu by'abantu bakiri bato, abantu umuntu umaze kubyara abana 30 na bangahe no gushaho ibyo bintu. Gushyiraho ibi bintu none se urabona umugeni utakashizeho. Oya mukamuso, ujureka. Oya, ujureka, mbabarira. Oya mukamuso, Ariko ujureka. si ibi ni ibi. Nta soni. Ndakora ubukwe cyangwa ntandukanye nonga n'abandi afate bageni. mpamagara uriya muntu nakodesheje urwo rushungi mu bya aza agatwara agasubiza. Agatwara akajana hehe ujureka ujureka n'abana. Sihogiye kagukoze umuntu isoni mukamuso. Akoze isa ni ukajana izekaro. Zose Mbagize mukajyana. amahirwe kaba mbaye umugeni ntago nshobora Oh, nta mugeni kuri mukamuso iki nakwiye ngukuye mu ndera Nta nkurusha mugeni urimo. ndera nkurusha atashyize inyuma y'urushinge Mbese mukamuso. urira ngo ndananditse amagufa. Iki ni iki? Wojureka. Akoze amagufa ya mukamuso. Siri mu kantu kugenda wambaye ubusa. Nose ushatse kuvuga ko abageni bananutse bataja bambara intuza, bataja bambara Bambara urushungi. iki se? Bambara incungi none ndazifite ndabonye urwo rushungi. Mukamuso, wabona umuntu wambara urushungi yarengejeho intuza ishati. Ariko se ugira ngo nambare ubusa karo? Oya mukamuso, ujureka nawe ujuntse dapiye kandi Ese ukanadapiye. wowe ko wambaye ikoti ry'umutuku ni iki ko isa nk'amaraso? Oya, ibetse We kubwire mukamuso uko ubizi koko hari umuntu none iyi shati nta muntu n'umwe utayizi ni ukuri kw'Imana. Nta muntu n'umwe utayizi se ko nambaye urushugi, ko nambaye ibintu ngomba kwambara nawe ujureka ahubwo mbwira impamvu wambaye iyi koti ry'umutuku. Nose mukamuso tubona ko rijanye n'intuza ni karuvati yanje. Ko birajanye. Birajanye kandi ikindi nose tujona ko abantu mu buryo bakunda kwambara amakoti y'umweru cyangwa ay'umukara. Ako se mukamuso ikoti ry'umweru nashobora koko? Oya, ryo Kubizi konja njya mu bukwe ngasi ndakimena imisururu ibaze kumena umusururu Karo ngo tuza mu koti winyibutse ry'abandi. imisuru ariko nawe kuri uyu munsi pe umbabare wiyubahe imisuru uyireke uraza kuyinywa tugeze mu rugo. Se ndibaha gute Uze mukamuso? gusebya umuntu imbere y'ababyeyi abakwe bose. Sundi ko uzi ngo abageni bajya mukamuso. Ntibajya bajya ko inda yatwica bwo umuntu yakagiye afasha akantu akantu. Baraduhereza akantu ahubwo se bari hehe? Aka mukamuso hari abantu bose bari kukureba. Abantu bose baguhanze ijisho biba bisanga ujye witonze ngwe witonze nyine niko gusomaho pe. Ese ko ujya wareka kurya Karo? Umuntu akagiye ari Bareka kurya. Ako mukamuso umva ariko ukagenda ugakuramo icyo gishati koko tukagenda Ariko si igishati kigutwaye kikarorero nawe uje ureka niba ari ubukwe tugende. Ndahumaniwe pe, mbega urushungi, mbega ishati. Ako karo woje ureka ibintu Oya byo gukabya. Oya nturusha gusimuka mwene hanje rya kunamba agakoti kameze neza mukamuso. Kameze neza. Nashatse Kuko titujanye koko undi muntu kubera utari mukamuso. Ako mukamuso arabizi n'ubundi yamaze kunkereza n'ubundi ngwino tugende dore abantu bose bamaze kumbura. Ako uzi kuza witegura amasaha 40 mukamuso. Ariko karo Soni. nimba nitegura nkambara ikigutiya mu minota mikeya nikorere kwitegura nambaye n'urushungi. Ako si Uzi urushungi. ukuntu rugoye. Ako se rwoye mukamuso? Ko ariko Marina yaje kumfasha. Ko nakubwiye kuva mu gitondo ati mukamuso nishyiramo urushungi, mukamuso nishyiramo urushungi, ntabwo rwarananiye, ntabwo rwabyanze. Ako se nakunanije kuko nari kwitegura nitegura bankorera imisatsi bankorera Ko mbona mu ari mutwe. ukugenda rubwirirana se ubundi None se ruragerayo. nyine nari kugenda ntashizemo iyi shati nkagerayo ni ikibazo. Ewe ahubwo nawe wari kunsebya Nawe neza uje neza pe. ugabura mugabo utagaburira umugore dore ndumye wagira ngo sinjanja. Sinita kugaburira mukamuso soteka wogiye ujya mara kuje kujya cyangwa nagufasha intuza. Aha mururumba ugira se umuntu yojya yomira. Tizi ntunganye uri kuzana ubukwe burataha we umuntu muzima Ubundi tungana kwa uranzaniye umuntu ukora make up karo kaba ndiko ndiri kusohora. Akoze ndakuzana umuntu ukora make up ya mukamuso. Yego. Sikundi kubona ushaka ibintu by'abana gusa mukamuso. Ariko ibintu by'abana bihe nimba mfitiye mu bukwe ahubwo manze umbwire ikintu gitumye uvuga ngo reka dukore ubukwe kuzi ko nakwinginze ngahendahenda ngahendeza karo kanga niki cyaguteye gukora ubukwe? Akoze mukamuso. Nuko abanyeshumbusha yakoze ubukwe. Oya kako ubuse ngo nishumbusho reka da akabura mukamuso nari ukuntu burangiye nja nkumva kagenda kiceceka k'ibintu kagenda kabipanga ariko kabishira ku murongo. Tiwumva se umuntu None se w'umugabo? tuzi ko nagufata ideni ntigeze kwa mukamuso. Karo ubu nyibutsa ko wanjanye kuruha nkazana mu miruho. Ikibazo cyawe rero nawe nshaka gusobanurira ugatera amagambo. Ngaho Ngashaka gusobanura ugatera amagambo watuje nkabanza nkagusobanurira. Sobanura nyine se nanze kunsobanurira. Si wafata ubwo urabona neza utaza kuzana ndupfa utanaruta umva nkubwire rero mukamuso tuzi ko nyine nagufata ideni. Ndabizi ariko. Tuzi ko si wokwikirije neza mukamuso. Ariko se sindi kukwikiriza wombwe ibyo ushaka kumbwira ukareka kwiga unyibutsa ko ndinduye jureka nawe. Umva nyine nkubwire ubwo rero urabizi ko so twarumvikanye ndambwira ati rero mukamusoni nta nkwano mfite pe mumpereze nzoja ngenda nguha make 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 kugeza igihe nzagira gute nzarangirizamo ariko aranyemerera aravuga ati mukamusoni umwana wanje ugomba kuzamukorera ubukwe ndambwira ati nanje humura nimara kukwishura inkwano zose zishizemo zishizemo nzata nkora ubukwe urumva. Ubwisha ukuri. Kuko Imana none se tuzi ko ejo bundi baduha amafaranga y'ikimina. Ndabizi. Ngira Gafishi. Pe. Nabwiye Gafishi nti: "Gafishi rero, mwana wa mama, urabizi ko ndi mideni ryande bya data bukwe." Kandi Mukamusoni ni ikimwaro gikomeye. Buriya data bukwe sinja nicarana nawe, uzi ko Ubimenya se uzi ko koko arakubwira, uzi ko ndampura ukabakumva. Uzi ko ndampura nawe nkiruka, Mukamusoni, ngashaka aho ndigitira nkabura. Regita ko wantwaye rego, ubu umeze nk'imbobo imbere y'amaso. Ihi, niyo ndikubwira ngo rero ndabwira ati: "Rero Gafishi, nguzaba amafaranga n'ubundi njewe nongere kuyanje, ngende mwishyura ideni ryose gutya ndimaremo. Nimara kurimara, Mukamusoni, ngende mpite mukoreshereje ubukwe." Wow. Hi. Ko reka Urumva? nkubwire. Rero gutyo Unkorera ibintu, unkorera udutera. Aka Mukamuso kakubwiye nukuje Uje nukuje ubwira ngo utungura. Nifata nawe Mukamuso ako njangira ngo kakanyuzamo intuza. Oya, ni ukuri nubwo nsaza gusa, kuva uyu munsi noneho sinzi n'abana turababyara pe. Urumva? Karo. Nahise rero mpamagara so, ndambwira ati: "Noneho ubu ngubu amafaranga y'inkwano amaze kuboneka." Ambwira ati: "Se byagenze gute kutakimvugisa? Byagenze gute?" Abizi ko so ni imfura. Pe. Ni imfura pe. Ntiwonamenya ko ntamwishe Mukamuso, amfata nk'umwana we nyine. Ubona ko nta kibazo na kimwe dufitanye pe. Nubwo umuhora ugahunga, ariko Nje turabona atari ikibazo. Karigita ko nta kibazo ce. Nta kibazo agira pe. Ambwira ati: "Rero inkwano namaze kuzibona." Arambwira ati: "Rero bana banje, ikigezi izi nkwano, izo nkwano n'ubundi mwe muzigumana, ahubwo muyakoremo ubukwe. Urabizi ko mwadusebeje, mwasebeza umuryango. Noneho mukora ubukwe, abantu bose babone ko ibintu byahindutse." Ese wacanye none n'ubundi turanayishyura? Oyi, kandi namaze kumvikana na Ntuza na so, twamaze ko Muhamagare mubaze Karo. Mubaza pe. Ndamubaza mbe okay, ni uri butange. Nibura gutanga naya yamuhaye gutya, ndamushikiriza amwe atoya ati: "Nta kibazo, n'ubundi wamutwaye kera. Dore abana amaze kujyana, abana cumi na bangahe. Nta kibazo c'inkwano mfite pe, ibintu byararangiye." By'abana byihoreye. Ubu ngubu ico nshaka ni iterambere ryanyu no guheshisha mu muryango. Urumva, ndavuga ati: "Rero reka ngire gute, reka duhite dukora ubukwe." Nibwo nagiye ibintu byose ndabitekereza, nabagafishi ndabazana na bakarekezi bose, turabipanga, tubishyira ku murongo, dushaka urushungi, amakoti, ibintu byose biri ku murongo, Mukamuso, ubu Ubu ngubu. Twagenda batanda ariko. So babankereze se, Mukamuso? None se aho duhagarariye aho uri kumbwira ibyo bikuru byose, ntewe no kubimbwira mu ijoro ry'ubukwe? Ni ukuri. Akazi mu ijoro ry'ubukwe, ndakaba ndi kubwira iki, Mukamuso? Ukambwira nyine uko Ubizi ko mu ijoro byagenze, ry'ubukwe abantu ndetse baba tukererwe. abantu abagabo baba baje, turi kurya, turi kunywa, nari kubona umwana nyakuza Nyine kukubwira. Ikibazo ni uko turi bukerezwe n'amagambo yawe. N'ubundi umbwiye ko ngukereza, ariko n'aya magambo yawe ni ayo agiye kudukereza. Si kurusha amagambo. Ariko wabana. Wigenda kubwira ngo sohoka mu nzu, sohoka mu nzu tugende, wigeze unyumva. Ese ubwo ntabwo nakumvishe, sinsohotse. Ngaha tambuka tugende. Ngiye umugozi. Tambuka rero tugende, Mukamuso. Sindagenda batakoreye make up wowe. Ikintu gitangaza akoze, ndura gukora make up akirangaha make up make up irenze kugenda ufashe ururabo rusa gutyo, ni make up None ubwoko se make up bakurura bacanga mu maso? Ikintu gitangaza. Ubu ifoto y'umugeni usa Akoze gutya Mukamuso, utariho kandi. Ninde muntu uraja kwita ku tusa ku maso kandi ku foto ako, Mukamuso? Umugeni nicyo kintu bareba kurenza ni burabasha kureba umugeni n'umugabo ntibakurebe, n'ukuri. Akose batandeba barazwa niki, Mukamuso? Ku izina ry'Imana. Ko batajya ibiryo batandebye, ko biriya biryo ko nabiterura nkabicyura hano batandebye, ahubwo uzi ko Uje umbabare, ureke kuzana intambara mu bukwe bwawe pe. Wiyubahe, umbabare kuri ubu bukwe, kuri iyi nshuro wiyubahe, ubukwe burangira Mbere amahoro. kubwire, Mukamuso, Niki? nawe yubahe ibintu bya make up bireke, n'ibiriya bintu birahenda, bigira bibamo amafaranga menshi. Bankorera udukeya noneho. Ariko humura, nako ico naco nagitekereje, Mukamuso. Mbaza ngo nakoze iki? Ndi kunshurira. Mbaza ngo nakoze iki? Nahise ngenda ngura ibintu byo baja bateresha make up, ndazikwitirira noneho. Gutera make up? Ndazitera, Mukamuso. Ahubwo uzi ko nigeze kuja kw'ishuri rya make up, ngiye kwiga, ngiye gufata nyine ishuri ngo nige kuja ntera ama make up. Nuko nagezeyo nyine ku munsi wa mbere, kagira nkagenda nyine nasinze namwe imisururu, bakagira bakanyirukana. Iyi Ahubwo nari misururu nabitangiye, Mukamuso. yawe none ubu se warabifashe? Ndabifata Nimba se. barakwirukanye ku munsi wa mbere, wafashe Arega ikintu. Ureba n'utuvideo, Mukamuso, kuri za internet, ukareba utuvideo ukuntu babikora, nawe ukaja Ngaho kubikora. nsiga Naraye tugende ngiye. rero. Urumva, icara kuri ino ntebe Nsiga nkwereke. vuba tuva aha ngaha, Si ubwo wowe se wako, Mukamuso, urushunge koko. Ariko se urushungi rugutwaye igikaro? Ni ukuri kuba ni ukuba ntagwambara. Ngaho Kuko tambuka. bashyiraho utubodi tw'umweru, nuko nje ntako nabonye. Icara no Kumva. nkwereke. None ko nta kabodi nabonye, ubwo noreka kwambara jureka. Mukamuso, What? ugira ngo si ibintu byose simba nabiteguye? Tureba kino Nawe kibogisi. witeguye pe. None ikindi umu zino make up ziba zirimo zose, uzotuna zigumana, Mukamuso. Sure. Kuko Imana uzozigumana. Ugiye gusubira ibwami. Uje uzitera ugiye gusenga, ahantu hose ugiye hose uje ugenda waziteye. Ndasubira ibwami. Cane rwose, Zimwe Mukamuso. nzitera no mu rugo no Ahantu kuryama. hose ugiye kuryama bize Ahubwo kuryamana. umbwire ukuntu wazitera. Ego, njyewe nakwiye ko nagiye kw'ishuri ryabyo, Mukamuso. Nituva mu bukwe Turora ko byuzuye? uzahita Turora? unyereka ukuntu babitera. Kuri biruzuye pe. Cyane. Noneho kanze nkwereke, urumva, ndakoresha aka, sibyo? Hamwe na kano haba harimo ibintu nyine byinshi, ugenda ukoresha bitewe n'ico ugize N'ico gute ushaka. n'ico ushaka. Urumva? Agiye kubita se hano. Ibyo bireke mukamuso, kugira ngo nkwereke njyewe usika ibintu buriya nashatse kubyiga ko ariko byagize bikanga. Bahora bimenye se hari ikibazo? Ikibazo pe. Hara ugenda ureba ukuntu bagira gute, ukuntu basiga abantu, ni ibintu biba byoroshe. Ibintu biba byoroshe mukamuso, nta wundi wankereje pe. Ko se nagukereje mu kikaro nawe ijure. Uje ukabya pe, uzi ko Wabyutse nakubwiye ko wambara utanakarabye, ngewe uzi ko byantwaye umwanya wo gukaraba no kwitegura. Ugira ngo umuntu akarabe iki mukamuso? None se Ku cyumweru nakarabye, Urumva twaba twari turi kuwa kumera gatanu, kimwe. iminsi 4 ishize niyo natankaraba. Oda rero nje biragoye. Rega uru rushungi ni ukuri cy'umuntu ari gupima toni. Iyo menya sinduguruka ukazagenda mu kwambaye ikanzu isanzwe pe. Ikanzu isanzwe yita ari urushungi, jureka. Ntuze mukamuso, ko mbona urushungi ariko rugiye kudutwara umwanya, ariko uzi ko uriya muzungu yambwiye ngo muramutse mukerewe n'umunota umwe gutya ntabwo nabasezeranye. Abazungu bagiraga abazungu aradusezeranya, uzi ko navutse ariko ndirira ubukwe. Akoze ko abazungu arega nanje mukamuso nimba ako ko Ntabwo mbizira. byakunda pe. Humura, nanjye mba mbizi ko ubukwe waba uririye, waba ushatse kuva kera, nanjye nawe uzatuma Ntabwo mukamusoni. umukorera. Ngiye kumukorera agakuryo, no hari ikintu cyitwa ibiryo mukamusoni, ubu bukwe Burimo ko baravugisha ibiryo. abantu mukamusoni, twagiye turaha ikimasa cose cose mukamusoni. Yewe noneho turataha ahantu hari inyama. Yego, ndataha. Ndakubwiye ngo ndicura. Ndataha njaye mukamusoni. Nibwo bukwe bwa mbere mugenda agiye kugenda agataha wenyine. Oya, humura mukamusoni, ndetse turabura n'abantu usa n'abamarene n'abandi bose. Ese ubundi bo bari hehe ko naretse bari kwambara? Bose bageze kuri sale mukamusoni. Bagezeyo? Hari niyo mpamvu nandi kukubwira ngo tugende, abantu bose bamaze kugera kuri sale. Dusezeranye se wari hehe? Ubu nawe yamaze kuhagera mukamusoni. Ngirira vuba kandi n'abana banje bagiye. Biraguke bagakunda bagato bose bagezeyo. Tukarekeza baze kubajana. Tuzi ko baje kubafata bagiye kujana bya bisahani byo gutekeramo ngo bagende bagize. Babatwaye. Seko ziri Ayi, kujana abo mu turasanga misatsi. byahoze. Oya, ntago birahora mukamusoni. Tunyandurize umusatsi karo, ubona ko nawutezemo n'igitambaro ngo utaza kwandura. Humura mukamusoni, ese ugira ngo umusatsi niwo wakwandura, ugira ngo hari intuza, hari ikibazo? Oya, nanjye niyo mpamvu naza kuhambura igitambaro. Oya humura, tugira ikibazo, urumva navuze ngo rero kandi ubundi ubukwe ni icyo kurya n'icyo kunywa. Oya nibyo. Icyo kurya gihari, icyo kunywa kikaba gihari mukamusoni, abantu niyo mbese nta kindi baba bashaka Nta mukamusoni. kindi. Apfa kuba umugeni asa neza, barebye Ubukwe ni ko buriya. usa neza, uri mu rushundura umeze neza, bariye banyweye, nta kindi. Ni ukuri. Nta kindi, ni ukuri kw'Imana. Kugira ngo se sinkurangije kugira ngo hari ikigisa, hari igisigaye abegera Abwira batugenda. Abegera nkwereke kandi ngusige na twa tundi baje basiga ku ntuza kuminywa natwo Sakase buriya ra. tugushire hagiki bagifunga batewe. Pfa kugitereka, sindi ko nta mufuniko gifite, nta mufuniko gifite. Cari gifite umupfundikizo, ariko we nsinza twagiye, ni ukuri kw'Imana. Ni ukuri ntawe cyari gifite. Yego bantuze, yego. Ubwo Kandi baragikoze ari igice. Ay, yego, oya nuko nakikoze mu ntuza, ndabiguze byarakoreshejwe. Oh, Ntago byarakoreshejwe, ntago biba byuzuye. Yagiye nka nyiracyo wakiguze. Ntago biba byujuje ubuziranenge. Agishasha aba yaragize Ariko yaragitaye. ndanashonje nje ngira vuba mutaje kwireba. Yego mukamuzi, kugira ngo abageni bajya, ariko Yego. nababwiye ngo kuri riyaga bambikira amata kabiri ni bayabike. Ntabwo twaza kurya karo. Nogera nobica neza. Tumaze iminsi Neza. bambwira ngo ni ngo ndeke kurya, ngo ntamugeni ujya, ngo ikanzu izaba ikwiye, ngo nabwira ngo ntazaja mu bwiherero inshuro nyinshi. Oya nawe. Gusa ariko kumva byakunda. Wabunsebeje nawe pe, gusa wogira wojuja mu bwiherero buri kanya buri kanya usize umugabo. Niyo mpamvu nyine nanjye ndikubwira ko umuntu ashonje, umunsi ni uwacu. Tuzi ko nanje nariye nishobora gusa mukamuso, tuzi ko ninze kujya intuza mu gitondo. Umva, nawe wa mugani wanze kujya mu gitondo. Urabizi kandi ko inzoka yanje iba insaba ico kurya cya mu gitondo. Ziri kujigonga. Iri Ahubwo kugonga pe, sinzi ko intuza buriya bukwe buragira Yesu we, burarangira. Burarangira. Twizere ko birarangira vuba. Hari akazi ko bajya banasiga no kumunwa we. Ndabizi ko ari bamwe, urabizi ngo uje ubikora. Yego. Ko wasanga ari Yego baga bantu bambyaye kuko atari kwemera ko hari akantu tundi mukamuso akangaka ariko kaja kajya ku munwa. Ha. Ako yego, ako umuntu akangurisha nawe yaragakoresheje, yaragiye kukamara hariya yabuze gato. Kantu se baraguze ibintu byakoze bagaga ngo Si mukamuso, uzatera umunsi indwara. Nahira nofata amafaranga yose ngasha kuyaguramo intuza, nkaguramo Ese uguze ibintu bikeya, bishasha. kuri urukapu rwose waguze Kandi ibigura bikeya ariko kandi bishaje. ngo unabyitira no mutuza no mu minsi isanzwe ushobora ko umugore we akarekezi nawe aje abyitera. Ariko nanone kuja gufata ukagura Ntabwo ko kitari gufunguka we. Sakibujijwe n'iki kandi? Ndabizi se ko ndi kuja ngifuna nkabona ntikiri Oya, ahubwo kwemera. ati baranagikoresha. Kiracafunze. Dore kiriho ishashe pe. Yego. Ntabwo baragikoresha. Mana. Urapfundura ino shashi iriho akarongo gutya gutya, ugapfundura ukureho iyo shashi, suri kubibona? Mbese. Ndakurahiye. Makeup wakoze zo. Arega nayo ntububizi ega. Ego kananje kubwiye ko bagapfundura. Iyo utabimbwiye asuye ngo nakubwirwa mukamuso. Aha. Si ubwo bagapfundura. Ejo reka. Bakaza banagira bakabasa ka nuko agana mbonye igeze muno yarashize mukamuso. Oya, iracyafunze Nuko pe. ibingana. Irapfundikiye. Urumva. Tayari mukamuso kugira ngo se ntibirangiye tugende dore Byarangiye. abantu bampamagaye kuva kare agamana. Dore twamaze gukererwa mukamuso ibintu byagize tugende. Mbese turagenda ntarebye no konsa uretse nkareba ukuntu Gusa tugaragara. mukamuso umugeni arireba cyangwa yitira make up ngo abantu bamurebe. Gasa ndetse wova mu rugo utazi ngo nasute. Nawe uje Ejo reka. reka nanjye mwe guhura n'inshuti zanjye abo Hada twiganye yandurerwa twakuranye. munashyize hehe we? Abizi aho wayishyize. Se ngiyi mukamuso. Irebe vuba tugende. Mana nyagasani, ariko kare uri umusazi, uri umugwayi. Ishyize mukamuso. Ndagenda nisize ibintu bimeze nk'iby'abasazi. Ubu bukwe bwawe ntabwo bukoze kahambirwa. Ako se mukamuso. What? Uragenda nuko butanarangiye. Ubukwe ufashe ikindi shakaro.